الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا مصطفى محمد صلوات الله والسلام عليه. لتعشي ما أويتك الله سبحانه وتعالى وقرقوا بيمان بيس لما فاندي مي نبجو كوكو تغنب بسرع همام تغنب بكرة كجيرا نغو الله أتكي شيمير تغسب الدواء كجيرا نغو الله أجيري بجا هندولا مبوزما بغاچو تغكو ركورغو بجيزة كجيرا نغو tubashe kubona umunezero ahangaha kuri iyi si ku munsi umeruka. Bayisilamu, umwemeramana nuharanira kugira ubuzima buzira umuze, kugira ubuzima bwiza ahangaha kuri iyi si no ku munsi umeruka, akazaba afite ubuzima bwiza kandi Imana ikamurinda umuriro. Niyo mpamvu Rasulu sallallahu alayhi wasallam yakundaga kugira ati: rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mana uduhe ibyiza ahangaha kuri iyi si, uduhe ibyiza ku munsi umeruka, kandi uturinde umuriro. Iyo ni intego y'umwemeramana guharanira ibi bintu bitatu, ko mu kuri yabigororerwa n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi mu gitabo cye dukunze kuvuga aricyo adda'u wa dawa, akomeje atwereka ko turamenye nitwirare. Abantu bakunze kwirara, aho yagize ati: ikitwa awham fi du'a, awham ibyiringiro no kwizera ibidahari. An yahdhar mukhalatati nafsi ala hadhihi al-asbab, kumuntu agomba kwirinda kuba yakwiringira no kwibesha kubyerekeye gushyiraho impamvu. Wa hadha min aham al-umur, iki kiri mu bintu bya ngombwa cyane. Fa inna al-abd ya'rif, umugaragu ashobora kumenya cyangwa se ugasanga azi ko anna al-ma'siya, ibyaha wal-ghafla no gutera umugongo Allah subhanahu wa ta'ala, min asbab al-mudr, kwari bimwe mu bintu bizamutera kutishimirwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwari imwe mu bintu bizamugiraho ingaruka fi dunya wa akhiratahu, wala bud ko ari bizamugiraho ingaruka ahangaha kuri iyi si no ku munsi umeruka. Twese tuzi yuko ibyaha no kwirengagiza inyigisho z'idini kwari impamvu yo kugira ingaruka ahangaha kuri iyi si no ku munsi umeruka. Ni impamvu yo kutishimirwa na Allah subhanahu wa ta'ala ahangaha kuri iyi si no ku munsi umeruka. Ni impamvu zo gutakaza amahirwe dufite ahangaha kuri iyi si no ku munsi umeruka. Twese turabizi. Walakin, ariko ikibabaje, tukhalitu nafsahu bi'ittikal ala afwillah wa maghfiratihi tara, rimwe na rimwe ugasanga umuntu afite ibyiringiro aribeshya, afite ibyiringiro bitewe n'ibyo yumva mu muhezo w'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala no ku n'imbabazi z'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, ariraye wa bitaswifi bitawbati tara, cyangwa se buri kanya muri we agahora avuga ati: insha Allah nzicuza, mujye munsabira insha Allah nzicuza, insha Allah munsabire sinzagira iherezo nk'iri ngiri, munsabire izi nzoga nzazivaho, munsabire nzitandiya. Sheikh rega ntabwo nanjye ari njye, wallahi nkunda kwitandiya ariko nzitandiya. Wa bitaswifi bitawba tara, rimwe na rimwe akicara avuga ati: inshallah nzicuza, inshallah nzajya gukora hijja, nzajya gukora umura, Imana izambabarira. Wa bil istighfar bil lisan tara, cyangwa se akicara avuga ati: astaghfirullah, wallahi sheikh reka mvuga astaghfirullah astaghfirullah, akicara yani gukora istighfar ku rurimi nabyo bika akirara akavuga ati: ubwo nakoze istighfar birahagije, ubwo nabwi Imana ngo mbabarira birahagije, nasallallahu salamatu wa afiya. Wa bi fi'li mandubat tara, cyangwa se yatanga nka sadaqa, yafasha abantu, yasari sunna, yafunga umunsi umwe wa sunna kubera sunna imwe yakoze, akavuga ati: buriya Imana yambabariye, Allah subhanahu wa ta'ala yambabariye. Wa bi'ilmi tara,
cyangwa se bitewe na ilmu afite ubumenyi afite mu idini niki bukaba bwamushuka bukamubwira ati inshallah uri umushekhe umwe mwamufite amaduwa musoma Allah subhanahu wa ta'ala wabarira mwe mu inshallah nagiye kwiga idini niki usasanga abantu bameze batyo bafata imyumvire nk'iyo ngika babeshya bakumva ko bababariwe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala وبالاحتجاج بالقدر تارا cyangwa se rimwe na rimwe ugasanga kubera ngo Allah subhanahu wa ta'ala nuko yabigenye nta kundi ntacyo nabihinduraho ni igenero ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ikamubeshya وبالاقتداء بالاكابر تارا cyangwa se bitewe na societe kubera ko abayobozi babikora kubera ko uyu muyobozi yabyinnye n'uyu nguyu yacuranze uyu mushekhi yabyinnye n'uyu mushekhi yacuranze kubera ko kuri televiziyo ya Saudi bashyizemo imiziki kubera ko abantu bose bari mu byaha societe yose yanduye iri mu byaha kumva ko ibyo ngibyo we kubera ko yagerageje gato Allah subhanahu wa ta'ala azamubabarira wa kathiru minan nas akavuga ati benshi mu bantu يظن ان لو فعل ما فعل ثم قال بنش مبانو usanga bicari bavuga bati ibyo wakora byose ariko ushoboye kuvuga astaghfirullah zara atharu dhunub waraha hadha bihadha yuvuza astaghfirullah Allah subhanahu wa ta'ala kubabarira icyaha cyawe akagikuraho Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi yakomeza agira ati wa qala li rajul umwe mu bagabo yarambiye muntasibina al-fiqh umwe mu bagabo yarambiye muri babandi babiyitirira ko bafite ubumenyi cyangwa se basobanukiwe idini bazi fiqh bize sharia basobanukiwe bazi idini ana afal ma afal nge nkora ibyaha narangiza nkavuga subhanallah wa bihamdihi 100 مره نفق سبحان الله وبحمد انشر الجنه وقد غفر ذلك يبنجي بيو بكا ما يوكو الله سبحانه وتعالى ام بابري كوبيراكو حديث الميمان محمد صلوات الله والسلام عليه رجلتي من قال في يوم ازافغا كمونس سبحان الله وبحمد 100 مره ازافغا سبحان الله وبحمد انشر الجنه حطت عنه خطاياه الله سبحانه وتعالى امبرر ابداه بيه ولو كان مثل زبد البحر كبنيو بيا بينغانا نيفرو يو كونيانجا كبيرا كوزي حديثي كبيرا كوزي ايري مي موهزو ويتيك الله سبحانه وتعالى كفغاتي ني نكوري بياها نكسامبانيا دوسب الله سبحانه وتعالى كيا تورين دو مواكو نيبيو بياها نو غسامبانيا بان نيبيتي بيوسه no gukora ibyatugeza mu muriro akumva ko ibyo byose akora navuga subhanallahu wa bihamdi inshuri jana Allah subhanahu wa ta'ala buze kumubari ariko aho ngari ibesha cyane ari ibesha ibi ngibi rasul sallallahu alaihi wasallam yabitwigishije kugira ngo dukunde tasbihi nibyo Allah akubarira ibyo byaha ariko ni ryari iyo biza kuba ijuru rigerwaho kuri aya magambo abasahaba ntibari kwemera gutakaza ubuzima bwabo n'imitungo yabo kubera ko nabo bari bakunze ubuzima bakunze n'imitungo yabo ariko barabitakaje kugira ngo Allah abarinde abarokore umuriro abaha ijuru rya Firdaus dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko natwe yaduha iryo juru inshallah tuzakomeza turebera hamwe kuri ibyo ngibyo abantu bakomeza kwirara bumva ko ari byo bizabarokora ibihano bya jahannam kandi dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yatwishimira namwe akabishimira.